Ubundi uyu musaza, ubundi twebwe twamumenye nka Rambo, tumumenya nka Rocky Balboa, ariko ayo yose nyine tu ayo nayo muri filime. Ubundi ubusanzwe bamwita Michael Sylvester Galdenzo Stallone. Stallone akaba yaravutse mu mwaka w'1946, ku itariki zinga, ku itariki 6 z'ukwezi kwa karindwi. Bivuze ngo ubu ngubu uno mwaka, ejo bundi nako, agiye kuzuza imyaka 74. Igikwerere, iyo bavuga igikwererera, araba agiye kuzuza imyaka 70, nako afite 73, kuko uyu mwaka ngo ama slay queen menshi ntago azawubara mu myaka bafite, ngo uyu mwaka wabapfiriye ubusa. Ariko byo nanjye sinzawubara. Aha Rambo rero, mu ivuka rye, mu ivuka yavutse ku buryo bukomeye cyane, kuko avuka nyine yavutse nyina inda ye yari iri mu mezi 9, ariko nyine tu ntago mbega yari mu mezi 8 n'iminsi, kuko Rambo yavutse bari mu modoka bagenda, nibwo bahashe gukora impanuka. Rero aravuka, byamuviriyemo no kugira ubumuga bwo kuvugamo gake, nka kuriya hari umusobanuzi bajya bavuga ngo nyine. Rambo rero byamuviriyemo ubumuga bwo kutagira kutavuga neza neza. Buriya nuko mutajya mubyumva, hari uburyo ajya avuga ngo "keep straight, keep the ready". Ibyo nyine tu hari uburyo abantu babyumva, bumva icyongereza neza barabyumva. Nubwo nyine yavutse muri ubwo buryo bukomeye nyine tu, nabwo ntibyamubujije gusurvivinga, gustrugglinga, kuko nabwo no mu buzima busanzwe yaragiye abaho mu bibazo gutyo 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 gutyo. Gusa nyine twinjiye mu mwuga tumuzimo, ari wo wa filime. Buriya ngo ikintu gitangaje, Rambo mwamenye, Rambo mwakunze, buriya mumuzi muri za ki, ariko buriya yatangiye gukina filime mu mwaka w'1970. Noneho filime yatangiriyemo, ikigusetsa, ni za filime z'umutsi. Arya iyo bavuze filime y'umutsi urayumva, ni porno. Tujye tuvuga amazina mu ntuza zayo, ay'intuza mu ntuza zayo. Filime rero ya mbere yakinnye yari filime y'urukozasoni, navuga nako kuri ubu ngo babihinduye izina, y'abantu bakuru, bakaba bayita Party at the Kitty. So the Party at the Kitty, iyo niyo filime yatangiriyeho, ari nayo kuntu yasaga. Noneho yasaga n'agakobwa, ntacyari kumubuza. Niyo filime ya mbere yatangiriyeho. Ubwo murumva Rambo mwamenye, Rambo twakunze nyine tu, filime ya mbere yakinnye nyine tu yaje no kumuha izina, bakabona yuko abasha. Rambo wacu cyangwa se Rocky Balboa yaje gukomeza akora nyine, urazi iyo ugitangira utangira ugenda ukishakisha. Nibwo rero amaze gukora iyo filime navuga y'abakuze, yaje kubona aba producer bagenda bamwegera, bamubwira ati: "Vayo ukinemo hano", gutyo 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 agenda yishakisha. Mu mwaka w'1976 nibwo haje gusohoka filime bita Rocky. Yeah, nibwo yaje gukora filime y'umu boxer cyangwa se w'umuntu wari umurwanyi muri ring, ariyo Rocky igice cya mbere. Iyo Rocky niyo yaje rero imuzamura, imuha izina, arakomeza akomeza akora. Muri za 70 na kangahe, 79, agenda akora Rocky nomero 2, nomero 2, gutyo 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 gutyo, ari nabwo yaje kugera muri 82, amaze gukora Rocky igice cya gatatu, nibwo yahise avuga ati: "Uwakora Rambo." Ubundi Rambo si ntago ari ryo zina. Rambo ni izina ry'umuntu urimo John Rambo. So filime izina ryayo, filime ubundi bayita First Blood. Hari First Blood rimwe, First Blood kabiri. Nibwo rero abantu bahise bavuga ati: "Rambo, Rambo, Rambo", zigenda zitwa Rambo. Ubwo muranibuka yuko. Na 2019, umwaka ushize wa 2019, aribwo yakoze indi bita Last Blood. Rambo ya mbere yakoze yari First Blood, amaraso ya mbere, cyangwa se Rambo rimwe. Then hari n'indi amaze gukora, aheruka gukora ejo bundi bita The Last Blood, bivuze ngo niyo maraso ya nyuma dushobora kuba tubonye, ariyo Rambo ya nyuma na nyuma tu. Ya rero, Rambo ya mbere yasohotse mu mwaka w'1982, nyuma ya filime bita Rocky igice cya gatatu. Rambo ikaba yaraje imuzamurira izina ku rwego rurenze n'urwo Rocky yari yaramuhaye. Yego, na Rocky yararimuhaye, ariko Rocky Balboa ntago yaje kugira izina nka Rambo, kuko benshi, niba mubyibuka, benshi twamubonye, twamumenye, za Rocky izo twazibonye nyuma ya Rambo, kuko Rambo niyo twamumenyeyeho. Yewe, n'aka kanya ntawe umwita Rocky, aka kanya twese tumwita Rambo Sylvestre Stallone. Aha Rambo rero, mu ikorwa rya filime Party at the Kit, cyangwa se ya filime nababwiye y'abantu bakuru, akaba yaratangiye ahembwa. Ubundi yari afite role ziwe yazikinnye mu minsi 2, bivuze ngo yakoze akazi kose yagakoze mu minsi 2. Iyo minsi 2 rero yahembwe amadolari 200, bivuze ngo ni 200 000 y'amanyarwanda. 200 000, 200,000 by'amanyarwanda. Ubwo sinzi abari ahandi za Zambia, za hehe, uko bayabara yabo. Gusa nyine harya ab'iwacu bahembwa angahe, babandi bakina théâtre, filime? Sinzi. Gusa nyine Rambo we, izo scène na iyo minsi 2 yakoze bashootinga, akaba yarahembwe amafaranga amadolari 200, 200,000 by'amanyarwanda muri 2 jours, mu minsi 2. Ubundi ubusanzwe Rambo akaba yarijaje, navuga ko yijajaye nyine, akaba yarakoze ubukwe cyangwa se yarashatse inshuro eshatu, abagore batatu. Ntabwo yabashakiye icyarimwe. Gusa umugore wa mbere bakaba barabyaranye abana babiri, ari abahungu bose. Abo bahungu ngira ngo harimo umwe muzi bita Segi, hari n'undi rero bita Seti. So umugore rero bari kumwe ubu ngubu akaba yarahoze ari umumodel. Aka kanya bakaba bafitanye abana batatu b'abakobwa gusa. Ikibabaje cyane ni uko mu mwaka w'2012, muri ba bahungu be ba mbere, ba bahungu ba mbere, umwe w'imfura bita Segi, Segi Stallone, ngira ngo muramuzi, bakaba baranakinanye no muri Rocky gatatu, ni Rocky gatatu ra niba nibuka neza, bakaba bakinanyemo ari akana k'agapeti, kari akana byataye, kari akana ka Rocky ka Balboa. So uwo muhungu we rero, mu mwaka w'2012 yaje kwitaba Imana, ubwo yaje gusangwa mu rugo rwiwe yapfuye. Nta kundi nyine, abantu babuze ababo mukomeze kwihangana. Yeah, turabakomeje, tubari inyuma. So Rocky rero akaba ari kimwe mu bintu, Rambo akaba ari kimwe mu bintu byamubabaje, urupfu rwe rw'umwana we, kuko ntiyanitabiriye ikiriyo, kuko umwana yapfuye nko mu kwa karindwi, Rocky ajyayo mu kwa cyenda, agiye ku muhango wa nyuma wo gusezera umwana we. So ibyo rero ntabwo bimubuza gukora, kuko Rocky ni umusaza ufite imbaraga cyane. Rero akaba asigaranye abakobwa batatu n'umuhungu umwe, bivuze ngo umuryango wari ugiye gucika. Mwa bantu mwe namwe rero, niba uri umuhungu, ari wowe mfura iwanyu, ari nawe kinege, cyangwa ari wowe muhungu mu bakobwa, umenye yuko ushaka guca umuryango niba utarabyara. Iyo ni inama nkugiriye, si ukuvuga ngo ndakugira inama yo kwishora mu bindi bintu. Iyo ni inama, kuko umugabo bavuga yuko ari we ikintu nk'icyo. Abana bafata izina rya se, kandi niba umwana afata izina rya se, bari abahungu bitwa Sege. Stallone na Seth Stallone. Bivuze ngo umwana wa Sage yitwaga, tuvuge, Brian Stallone cyangwa se Nden Stallone, ariko iyo ari uwa nk'abakobwa be, abakobwa be nabo babita ba Stallone, ariko abana bazabyara ntibazitwa ba Stallone kuko bazitwa izina rya ba se, abagabo babo. So ya mukomeze muzubare mushake hakiri kare. Aha kuri ubu rero, Rambo filime ya nyuma, ntabwo nahita ko ari iya nyuma kuko sinzi niba wenda agikomeza, gusa arakuze. Filime aheruka gukina bayita Rambo, bayita Last Blood, ariyo Rambo ya nyuma, Rambo ya nyuma mwamenye. Last Blood isohotse mu mwaka ushize, bivuze ngo kuri ubu nibwo iri hit. Mushatse mwagenda mukayishaka abatarayibona. So Rambo Last Blood iri hanze, imaze igihe hanze, abatarayireba mushobora kugenda mukayireba, iri hanze ku isoko. So mbere y'uko dusoza sasa, ubundi hari akantu twajyaga tubona, abantu twarebye filime kera tu, hari akantu twajyaga tubona tukabona intare iraje. Uaaah! Ntabwo mukibuka a golden what, ibintu nk'ibyo? Reka nze nkabashakire nkaba kano kantu. Abantu mukibuka muri bangahe? Abantu mukibuka mwandike hasi muri comment. Ndabizi comment zanyu tu, gukuraho umuntu comment biba ari intambara. Oh, umuntu bita Obedi i Bugande, turagusuhuje cyane, amahoro. Batubwiye ngo tugusuhuze. N'abandi mwese nyine tubaho mugiye muherereye, turabasuhuje cyane. Gusa tubibutsa gukora subscribe. Turabibutsa gukora subscribe, ntabwo ari itegeko ubundi, bikora ubishaka gahoro gahoro. Hari umuntu uherutse kutubaza ngo kuki dufite subscribe nkeya. None se umwana avuka agenda? Turabinginze, turabasabye, ntabwo tubategeka. Ababyeyi mukore subscribe aho hasi, mwibuke guturninga kariya k'inzogera. Turabakunda cyane. Ya yari ngewe, mwibuke gukora subscribe kandi mwibuke gushaka ba bandi. Niba uri imfura, niba uri ikinege, uri umuhungu cyangwa uri umwe mu bakobwa, wibuke gushaka. Iyo niyo nama y'umunsi ngiye nabagira. Ya abatarareba Rocky Balboa mu none iyo filime yahuraga na Yanga, urekane na bya bindi byabo by'abino minsi, kagabo kaba kahuye n'umunyutsi. Oya. Uruhu ruba rwambaye umubiri. Sawa, murakoze, turabakunda cyane. Ariko buriya Yanga agarutse mwa bantu mwe, ni uko yakijijwe? Mumbwire hasi muri comment. Buriya agarutse si twajya tubumva kuri radiyo? Ni ukujya duconverta filime zabo tukazigira MP3, tukajya tubumva kuri radiyo.